komponenti rero tumaze gusazura amashyamba y'abaturage agera kuri hektari 47 twubakiye abaturage biyogaze zigera ku 10 ubu zirakora neza twatanze imbabura zirondereza ibicanwa kugeza ku gihe cya 60 tumaze gutanga imbabura zigera ku 14 nashoboraga kuba najya mu ishyamba nkatema ibiti usanga ndikwangiza ibidukikije ariko ubu ngubu nta giti ishobora gutema kuko n'ubundi bandi gucana biyogaze biyogaze cyiza cyayo kandi nabonye igomba kukujya ikomeza kudufashaho nyine ibyo by'imyotsi iyo ntago ishobora guhungabanya ikirere nkuko twacanaga izinkwi amashyamba yacu mbere yarameze nabi wasaruraga ishyamba ritari ryera bigatuma bya biti bicika ugazasanga harimo ibishyitsi byumye bikoma kubera iki kubera ko bisaruye bitari byera n'ubundi aho twasazuriye amashyamba rero ubu amashyamba yacu aratoshye ameze neza kera twabonaga inkwi bitugoye ndetse tugakoresha n'inkwi nyinshi byari imvune mbese rondereza yangiriye akamaro nta nubwo twangiza ishyamba ikindi twakoze mu bijyanye no kubakira abaturage ba Gicumbi ubushobozi ndetse n'ubumenyi twabashije guhugura koperative y'urubyiruko tuyifasha uburyo bakoramo imbabura zirondereza ibicanwa bintera ishema ryo kuba nanjye narafashe ya mbere mu gufatanya na Leta y'u Rwanda mu kugabanya imyuka y'umanya ikirere no kugabanya ibicanwa binyuze muri iyi gahunda yo gukora imbabura amashyamba tuzatera umwuka mwiza umusaruro ukomoka ku mashyamba imbabura bahabwa zizagabanya imyuka ndetse n'umubare w'ibicanwa bakoresha ibyo byose tubikora mu buryo bwo kubaka ubudahangarwa bw'abaturage b'akarere ka Gicumbi cyane cyane mu bijyanye n'imihindagurikire y'ibihe mu by'ukuri kubaka ubudahangarwa ni ukubaka ubukungu ni ukubaka amajyambere arambye y'umuturage